Ngira ngo Aderard, muri Madrid amakuru ari nuko twabonye mu minsi itambutse amakuru avuga ko uwitwa Xabi Alonso we iyo anyujije amaso muri squad ye abona byibuze akina abakinnyi babiri, byibuze akavuga ati: "Iyi squad yanjye nkurikije uko nyibona, nongeyemo abandi bakinnyi babiri byaba byiza." Ariko amakuru ava kwa Perez, boss nyiri ekipe cyangwa se ugira ijambo rya nyuma kuri recrutement zo muri Madrid, akabona ko squad afite yuzuye, ahubwo igisigaye ari uko yayikoresha uko imeze muri kano kanya. Ntekereza ko amakuru byanze bikunze, boss aba ari boss, amakuru atubwira ko nta wundi mukinnyi bifuza kongeramo. Reka ntangire mvuga ngo kutumvikana hagati y'impande zombi, nubwo bitari ibintu byo twavuga ngo byageze cyangwa se byacitse, ariko iyo hari icyo umutoza yifuza ndetse n'umuyobozi hari icyo yanzura muri kano kanya, kuba umutoza yifuza, umuyobozi agashyiraho akadomo, ntacyo byangiza hariya i Madrid. Ese urabona ko mu by'ukuri ekipa afite Xabi Alonso yuzuye ku buryo yatwara igikombe mu mwaka utaha imikino, cyane cyane ko umwaka ushize ntacyo batwaye gikomeye? Ya, kuri Xabi Alonso yatekerezaga yuko groupe bakabaye bongeramo umukinnyi wa controla muri médiane, ushobora gutuma médiane igira uburinganire, ishobora gutuma médiane ishobora kwiharira umupira igihe kinini, kuko we so far abara yuko abakinnyi benshi afite muri médiane bari direct cyane, ari abakinnyi bashaka gukina bihutisha umupira ugana imbere cyane kuruta uko bashobora gutekereza ku bijyanye no kugumana umupira bakawiharira igihe kinini muri médiane. Yatekerezaga ko akeneyemo controller, ndetse n'amazina menshi yatekerejweho, ba Angelo Stiller, ba Vitinha, ba Alexis Mac Allister. Minsi yashize twabonaga n'ibivugwa kuri Rodri, nubwo ukuri kwabyo nabyo twabigarutse, ariko uwo muntu yatekerezwaga ko yaba akenewe muri médiane ekipe ya Real Madrid. Umutoza yanababwiraga yuko bigenze neza bashobora no kumwubakira inyuma muri défense, bakongeramo undi mudefanseri. Nabyo ni ibintu bya roncad cyane, ni uko amadiru menshi barimo bajyamo atarimo abahira, kuko bari batekereje ko Liverpool yemeye gufata amafaranga make kuri Ibrahima Konate babyinjiramo, ariko Liverpool basanga yabasaba miliyoni 50 ku mwaka asigaranye, bo batanga miliyoni 25 gusa. Baravuga ati nta mpamvu yo kubijyamo, basa nk'ababiteye utwatsi. Real Madrid muri iyi mercato imaze gushora miliyoni 150 z'amayero. Miliyoni 150 z'amayero ni amafaranga yashoye kuri Trent Alexander Arnold, ayo bashoye kuri Dean Huijsen, Alvaro Carreras, ndumva aribo bakinnyi b'ingenzi Real Madrid yongeyemo muri iyi mercato, ndetse na Franco Mastantuono bakuye muri ekipe ya River Plate, miliyoni 110, 150 z'amayero. Muri Real Madrid, Xabi Alonso bamubwiye bati rero nubwo ubitekereza muri ubwo buryo, ariko bo batekerezaga ko médiane afite ihagije. Baramubwira ati dutekereza ko abakinnyi ufite muri médiane, ufite umubare w'abakinnyi benshi bahagije ku buryo utakabaye usaba umukinnyi w'indi profile. Arababwira ati ariko ntibikuraho ko uwo muntu mbasaba nanone tutamufite muri iyi groupe, kandi ni kimwe mu bintu byagaragaye umwaka ushize. Si ibyo mbabwiye ngo kubera ko maze hano ibyo ukwezi, ahubwo ni n'ibintu byagaragaye umwaka ushize, abantu benshi babihuriraho. Real Madrid baramubwira bati rero abakinnyi benshi dufite hano ni abakinnyi benshi bisa nkaho baguye Real Madrid kubasohora. Real Madrid yatekerezaga yuko bamwe mu bakinnyi yabasohora barimo ba Ferland Mendy, barimo ba Dani Ceballos, Fran Garcia yabaye abakundiye, akaba bategereza ko basigarana na nimero 3 umwe, ariko aba bose, njyewe na ba Endrick na ba Rodrygo Goes, aba bose nta n'umwe uri korohereza Real Madrid gusohoka, kandi ni abantu Real Madrid yavugaga yuko nyine offre zifatika zibonetse nabo bakaba bafite ibyo byumviro byo kuba basohoka. Bagenda. Ndetse baranabiberetse, bagiye bereka buri mukinnyi ko batamukeneye, ariko abakinnyi baratsimbarara bose kwerekana ko umwaka utaha bazakora uko bashoboye bakongera bakisanga muri groupe ya Real Madrid batanga umusaruro, abo ba Rodrygo Goes na bagenzi babo. Real Madrid rero babwira Xabi Alonso ati dufite umubare w'abakinnyi benshi b'aba senior, bigenze neza wagerageza gukoresha groupe ufite, ibindi tukazabitekerezaho mu gihe kiri imbere, kuko nabo twatekerezaga yuko twasohora kugira ngo tutaza gusa nkaho turi gusohora amafaranga for the sake by'uko tugomba kuyasohora, reka tubyirinde by'aka kanya. Florentino Perez nawe arabibona, ariko Perez ni umwe mu bantu bafata imyanzuro ikomeye kandi akayitsimbararaho. Akayihagararaho rwose, yego. Igihe cyose abwira Xabi Alonso ati ufite Aurelien Tchouameni, ufite Camavinga Ufite ugomba Camavinga. kugaruka mu gihe kitarambiranye, ufite Valverde, ufite Jude Bellingham, abo ni abakinnyi bane. Bashobora gukina umwe nk'umukaseri n'undi nka nimero 8, bose bafite profile zo gukina muri ziriya zone yifuza mu Twakongeyeho mukinnyi. Dani Ceballos. Aha na Dani Ceballos, uwo ni uwa gatanu. Nujya muri secteur offensif, wenda ubwo ni mubo yafata nk'aho ari nimero 10, aravuga ati: "Tuzanye Franco Mastantuano, dusanganywe Brahim Diaz, dusanganywe Arda Güler na Jude Bellingham." Bisobanuye ngo buri côté ya médiane dufitemo abakinnyi barenga umunani b'aba senior bo muri ekipe ya mbere. Ibyo bintu nta handi biba, nibura buri mwanya uriho abakinnyi babiri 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 babiri. Aravuga ati: "Rero nawe ubwawe wakabaye ukora ibihagije kugira ngo iyi groupe itagaragaza icyo gihanga cyo kuba nta mumediateri wa contrôle ufite." Ushobora kuba wabikora muri animation de jeu cyangwa ukareba ubundi buryo ubyanima, cyane ko biciye muri Juni Calafat na directeur sportif wa Real Madrid, uyu mugabo Solari, Solari. Santiago. Solari, zimwe muri raporo yahaye Florentino Perez, yamubwiye yuko Real Madrid ishobora kugira contrôle binyuze muri Trent Alexander Arnold. Xabi Alonso kubimubwira Akiri iburyo cyangwa se yaje muri médiane? Ari iburyo nkuko yabikoraga muri Liverpool, ariko akimvatinga. Akemvatinga hagati mu kibuga. Ariko basa nk'abanyurana mu bitekerezo, ko Xabi Alonso yabwiye Santiago Solari, amubwira ati: "Ariko njyewe aba fullback banjye nkenera abo overlappinga kurusha kuza kwegera abo bakinnyi hagati muri médiane. Nkunda birukanka ama couloir, agenda ahindura amasantere, yongera agaruka, ahindura amasantere, agenda agaruka, ahindura amasantere, agenda agaruka." Frimpong na ba Alex Grimaldo muri Bayer Leverkusen. Na ba Alex Grimaldo. Aravuga ati: "Rero bizansaba ko nanjye muri tactique zanjye nsanzwe nizereramo hari ibyo bizansaba guhindura." Nanone ibyo ngibyo bisa nk'aho ari ibitekerezo bibiri bigonganye, kuko na Santiago Solari nawe ni umugabo ufite profile yo kuba yarabaye umutoza, azi umupira bihagije. Ndumva na Real Madrid yarigeze kuyitozaho igihe gito. Ariko izo débats barazijya, baza kugwa ku mwanzuro w'uko Perez ari we ugomba kwanzura ikigomba gukorwa. Kandi iyo boss yanze. Perez aravuga ati: "Kuri izi miliyoni 150 maze gushora kuri iri soko z'amayero, abakinnyi nkaba mbona nta n'umwe uri gupresiza ngo yavuga ati: 'Ngewe munshakire isoko nsohoke, tumenye ngo dutangiye kwinjiza amafaranga, therefore dushyiremo n'abandi.'" Kenshi iyo ngiye gufata Madrid, ntabwo najya inyuma y'ikipe yitwa FC Barcelona. Mu by'ukuri twumvise abakinnyi benshi bari muri médiane ya Madrid, ariko Alonso akabona ko hari qualité badafite muri kano kanya. Sami, mfasha ugereranye Barca dufite muri kano kanya y'abakinnyi navuga ngo batari benshi muri médiane, ndetse na Madrid ifite abakinnyi benshi ariko babona ko badahagije. Harimo iyihe différence mu bakinnyi bari muri Madrid na Barca ugereranyije squad zombi? Byibura harimo na Barcelona défense ifite, icyo cyo ni icya mbere, nicyo nabibereho. Ariko byibura Barca iragerageza muri médiane, ishobora kuba idafite benshi ariko ifite qualité zibaransanya cyangwa se zuzuzanya. Mu buhe buryo? Ufite Frenkie de Jong ushobora kuba yagukinira nimero 6 neza, ukaba ufite na Pedri wagukinira 8 mwiza. Nuko wenda atari n'ibintu byashoboka, ufashe Pedri ukamushyira muri Madrid, ibibazo byose bafite byakemuka. Akaba umusimbura wandi wahoze muri Madrid. Kuko Real Madrid regibura Akaba Toni Kroos. Real Madrid irabura umuntu uhuza attaque na défense. Na défense. Urebye uburyo défense yabo igerageza kwitwara, yitwara neza, kuko twarebye hano tugasanga Real Madrid yatsinzwe ibitego bike kuruta Barcelona umwaka ushize. Rebe n'ukuntu yari za runganda za bitanu na za binga, ariko still iri makipe yatsinzwe bike muri shampiyona kurusha FC Barcelona. Icyo Madrid ibura, irabura wa mukinnyi umenya ko agomba kuza kurinkinga igice cyitwa kudefanda n'igice cyitwa kwataka, niryo buro baburamo. Nawe ugiye kureba élément par élément, bafite ekipe ikomeye, bafite Tchouameni, ubushize utarigeze aba stable bitewe n'uko yashyize imyanya myinshi mu kibuga bitewe n'aho byangiritse, bakagira Jude Bellingham, nawe buri mwaka bamuhindurira umwanya. Umwaka wa mbere aza yari umu nimero 10 nyuma y'abarutayizamu babiri, umwaka ukurikiye bamubwira ko agomba kugaruka hagati, bakagira Fede Valverde utajya uvunika, bisobanuye ko ariwe uba hari igihe kinini. Ugasanga nawe arahindagurirwa cyane, hari igihe ajyanwa kuri 2, sinzi yajyanwe kuri 7, sinzi ari gukina hagati. We aho bamushyize mu kibuga yishakira aho agomba gukina. Igihe ari Real Madrid ntirabona umusimbura wa Toni Kroos. Icyo Toni Kroos yahaga Real ni ukumenya ngo turashaka gukina twihuse, bakihutisha umupira, turashaka kugenda gake, bakagenda gake. Nicyo Toni Kroos yari afite, ayatwaraga Real Madrid mu buryo abishakamo. Niba ashaka ko bihutisha umupira bikoroha, akabikora neza, nawe ashaka ko bagendesha umupira gake, bakagenda gake. Ariko Real Madrid hamwe no kuba idafite nimero 9 muri système y'imikinire ikina, ku buryo inshuro nyinshi usanga imipira iri guca imbere ya défense nta mukinnyi wa Real uhari, bihita bikura mu byimbo umuntu bita Jude Bellingham. Yabona nta muntu wari, akajya gupressa ahereye imbere ku 9, kandi uwo mukinnyi nawe uri gukina hagati mu kibuga. Uzacunge inshuro nyinshi Real Madrid ijya gutsindwa igitego, usanga muri médiane bahaciye harangaye, nta muntu uhari. Abakinnyi bayo bakunda guta imyanya. Icyo rero Xabi Alonso abavuga ati: "Nkeneye umuntu du genre Toni Kroos, umuntu ushobora kumenya ngo arakinisha ekipe yanjye," kuko Jude Bellingham ntabwo yakinisha ekipe akunda igitego kuri rwa rwego. Umuntu ukunda igitego kuri rwa rwego biragoye ko yakinisha ekipe. Birasaba kwisacrifia, ukavuga uti: "Njyewe mbayeho kuri serivisi ya ekipe yanjye kugira ngo tubone résultat, apana kugira ngo ni njyewe wandikwe imbere y'ibinyamakuru, kuri page za mbere z'ibinyamakuru, ko natsinze ibitego, ko nagiye nkora iki." Icyo ntekereza muri Real de Madrid, bavuga ko bararanganyije amaso ku isoko, bakareba mu bakinnyi bahari abashoboka, bakabona ntawe, kuko umukinnyi bashaka ni Mac Allister. Liverpool ni imwe mu makipe adakinnye amafaranga ubu. Niramuka igurishije Darwin Nunez, ko Liverpool irakorera miliyoni 200 ku isoko z'amapawundi, irabikoreye amafaranga nka miliyoni 200 ku isoko, kandi yashoye 296, bivuze ngo iraba ishoye miliyoni 96 zonyine ku isoko kugura biriya bikinnyi byose tubonye by'ibihanga. Reba kwinjiza Milos Kerkez, ukinjiza Jeremy Frimpong, Frimpong, ukinjiza Florian Wirtz, ukinjiza I mean, Ekitike. Ekitike, bose ugasanga washoye miliyoni 96 gusa, mu gihe warekuye abakinnyi batakinaga. Darwin Nunez ntiyari umustarter. Harvey Elliott ubwo sinimubaze, Harvey Elliott nawe najyaho Leipzig ikaba sérieux, nawe ntaze ntibazabamo 40. Bivuze ngo ugiye kureba gusa usanga bashoye 50. Bararebye Mac Allister ntiyashoboka, ko hari ukuntu ureba umukinnyi ahantu ariko ukabona ntiwamugura. Bareba Vitinha, babona ntibyakunda. Vitinha bamubariraga 100 z'amapawundi. Yes, basigaye mu bandi bakinnyi bari basigaye basitira, bakabona si urwego. Kuba Real Madrid wenda itaba ifite nimero 6, nuko muri Etincelles hatabu, si uko muri Etincelles habuzemo nimero 6, ariko nyine si Urwego urwego, Si si urwego, urwego. Real Madrid yitegereje ku isoko ngo rihari, ibona wa mukinnyi ubona yashoboka, washoboka, nka kwa kundi bashakaga umukinnyi w'umu nimero 10, bakabona muri Malaga hari umwana uri kuzamuka witwa Isco, bakavuga ati: "Twamugura." Yayigaragaje neza, yagejeje Malaga muri 1/4 kirangiza Champions League. Cya Champions League. Nawe ubwe abo yumvise Real na upgrade na Malaga ubwayo ikeneye gucuruza, kuko irabizi ko ntiyakipinga abo bakinnyi ku mishahara na standard bifuza gukinaho ngo ibagumane igihe kinini, ibi ikipe ikomeye. Aho ngaho ubizi ko agomba kugenda, ariko mu makipe matoya hari kuri ubu ngubu nta bataka bo kuri classe mondiale Real Madrid, I mean abamediateri bo kuri classe mondiale Real Madrid yigeze ibona. Ihitamo gutegereza isoko ry'umwaka utaha, iravuga ati: "Reka dukoreshe abahari." Ikindi Real Madrid cyatumye itajya ku isoko, à part yo kuba ku isoko ibona ko nta zina rihari riri kubuminga bajya kugura, Real Madrid ifite ikibazo cy'uko abakinnyi bose yashatse kurekura banze kugenda. Yego, cyane cyane. Iyo Rodrigo aramuka asohotse akagurwa miliyoni 100 nk'izo bashakaga, byari bushoboke ko babwira Liverpool ngo: "Noneho tuganire kuri Mac Allister, mushaka amangahe? Vitinha mushaka amangahe?" Kwa ko bafite andi. Ariko nyine nta mukinnyi n'umwe wifuje gusohoka. Buri wese yaravuze ati: "Nzahanganira umwanya, nzahatanira umwanya, nkine. Umutoza ni mushyashya, nabona nshoboye azanshyira mu kibuga." Ibyo bibazo bibiri byo kuba nta mukinnyi uhari ku isoko ugurika, kuko abakinnyi barahari, Barahenze pe. Yego, nta n'undi, no kuba barabuze amafaranga mu bakinnyi bifuza kurekura, nicyo kintu cyatumye Real Madrid itajya ku isoko. Hanyuma ariko muri Barcelona ubundi batangiye gutegura abakapiteni ba Barcelona. Amahirwe menshi ari kuri Inigo Martinez, ushobora kuba na Frenkie de Jong, ariko mu bandi ngo bakavuga ko Frenkie de Jong ashobora kuba ari we kapiteni ukurikira, ariko umutoza ngo yari préféré Inigo Martinez. Ariko burya muri Barcelona ngo buriya board niyo hitamo umukapiteni. Rero bagategera ngo Frenkie de Jong, mu gihe yaba yemeye kongera amasezerano, ashobora kuba kapiteni, hanyuma Inigo akaba yamwungiriza. Igitangaje mu bakapiteni batanu bashoboka, Ferran Torres arimo. Torres ni kuko ari sini. Umwesipanyol. Ferran Torres ari muri abo Torres ngabo. ni sini. Muri abo ngabo arimo. Uwitwa rero inshuti yacu Araujo ngo arayamburwa. Araujo ngo araza kuba ari nk'uwa gatatu, ngo ariko araza kuza kuba muri batatu, apana muri babiri araza babanza kuba ari uwa gusa. gatatu Araujo. Ngo uwa mbere ashobora kuba Terese, I mean Frenkie de Jong cyangwa se Inigo Martinez, umwe muri abo ngabo. Gusa nk'umutoza we, ku gitekerezo cy'umutoza ngo cyari cyapointingaga kuri so Inigo automatique. Martinez. Ubwo brassard nyine ni uguhita bahindura direct. Bihita Bahita bihinduka. bahinduka. Nibyo. Bihita bihinduka byose. Ni nibwo Kuko ugashaka Umuholandi arayikwiye, ariko tutiriwe tujya kureba Arayikwiye. ngo tujye Ariko unagende kuri Ya, n'Umuholandi arayikwiye. Unagende kuri ya niyo bagendera yabamazemo igihe, ni Umuholandi n'ubundi na Araujo nibo basigaye bamaze igihe, kuko Umuholandi yajemo 2019. Ubwo iniga yajemo kubera imyaka. We yari asa umutoza ngo nk'uwataguwe. akunda leadership ye cyane. Umutoza ngo, umutoza Hans Flick ngo akunda uburideri bwa Inigo Martinez. Oya, namugira uwa kabiri nabaritse. Umuholandi yayambaye ubundi inamubereye. Oya, ni kapiteni pe. Ni kapiteni rwose. Kapiteni rwose. Sinzi umuntu washutse De Ligt kujya muri Juve, yaramuhemukiye. Holandi ni kapiteni. Bariya bagabo Ikindi- ubona hari ukuntu bari bifitemo leadership muri bo. Ikindi nabonye ni uko barazagaruka Camp Nou kuri journée ya kane. Barakoresha ngo igice kimwe mu bafana kuri Camp Nou, kubera yuko umutoza rwose ngo yongeye kubwira ubuyobozi bwe ko atifuza kuzongera gukinira kuri iki kibuga cyitwa Montjuic, kuko ngo kiramubangamira kandi ngo kibangamira abakinnyi be. Barinjira Camp Nou ku bafana 27,000. Nibo bazaba bemerewe gukoreshwa. Mu gihe stade ya Camp Nou ubundi mu kuvugururwa kwayo, nimara kuzura imaze no guhabwa uburenganzira bwose, izaba yakira abafana 105,000. Ukaba uzafungura igice gitoya. Ni igice gitoya. Ni nabyo basobanuye ko bashaka. Bizamera Bashaka nk'iriya Santiago nayo urabyibuka bakifungura bafunguye ahatatoye mu kubona. Bafunguye 36, nibo abafana Santiago yafunguriyeho. Ahangaha rero umutoza yavuze ngo kiriya kibuga ngo cyaramubangamiye cyane, kiriya kibuga yakiniraga ngo cyaramubangamiye cyane. Biri muri recommandation z'umutoza arimo kubasaba, umutoza Hans Flick, yuko Ikipe yahaririye binera. Ikinyamakuru Diari Era kiravuga yuko Ubwo niba yarariye bine ku kibuga kibangamye. Akantu kagaruye ute ko? Nk'ubwo ibyo bintu uzanye aya Ariko masaha ni nyinshi ko zabiriye butarira ariyo mvuze se. ko butarira. Iriya kampani yose iba yamanutse. Muri iki gitondo ko gutangiye guteza Kampani yose iba yamanutse. Utangiye kubwira abantu ibibazo by'ikibuga kuko n'ibyaba n'ibiri bitego bariye. Ni ugutegura. Kuri aya manywa n'ubu ushaka iki? Uragira uti ikibuga cyari kibangamiye, ikipe arakubita umupira bine bikajyamo. Umutoza rwose ngo avuga ko ikibuga cyamubangamiye, ngo ntabwo umusaruro yawubonye nk'uko abyifuzaga. Ubwo bisanze. Ngo ntabwo hari sawa. Kuri iyo match ya bine Amakipe cyangwa atazaza. kuri match zose? Oya, ni imikino yose mu rwego rwa shampiyona. Umutoza ngo uriya mutoza arimo yose akora ripoti n'abatekinisiye be ba accessing ibintu byose uko byagenze, cyane cyane ibikorwa remezo. Yewe, iki kibuga rwose ngo kiri mu bintu byabangamiye umutoza Hans Flick mu mwaka ushize, kuko ntabwo yakinnye uko yabyifuzaga. Kubera bitabaye bitandatu. Ntabwo mu mupira yawuhamyaga uko awushaka, kunyuza ku itapi uko yabyifuzaga. Wagiye byabagaho nk'uko badegaje kandi udashaka ko badegaje. Njyewe namutinyiye ahantu yatsinze Paris 8. Akaburana ngo akaburana Bamubwira ngo bibiri ngo félicitations, bitagiyemo. ngo uriyumva ute ngo nyuma yo gutsinda ikipe nka Barça ibitego 8, ngo hoye? Ngo hari ibitagiyemo. Hari ibitego bitatu byari biri occasion nette. Match y'umwaka. Itagiyemo. Match y'umwaka, Valverde bakina na Valladolid yitsinze 7, arangije abwira abataka ati: "Ibintu mwakoze si byo, hari amahirwe mwakomeje kuratari imbere y'izamu, mwarwanaga n'iki?" Menyera ashaka nka 15. Erega ikipe uyifatiranyije ukabishyiramo nta kibazo, biremewe. Ariko Hans Flick hari ikipe umunsi umwe izaza iminota 10 igahita ivuga ati: "Match irasubira 10 gusa," kuko hari match izarya, hari agakipe kazajya nka 7 mu minota 10 kagahita kabivamo, Yari kakirukanka. iterabwoba. Be none afite ukuntu arimo kwintroduza abana bo muri La Masia, muze kuza gukunga umwana witwa Dro Martinez, yitwa Dro. Draw yo kunganya? Oya, ni yo gushushanya? Ni nta nubwo ari Da, na, yindi na, nyuguti na, yo. O. Yego. Draw Da, bimeze nka drone se? Ihe ijya kubera nka drone. Uwo witwa ni Umunyafilipine w'umunyanuzi, my dear. Birahombye. Umupira ari gukina ngo Philippine nanone. Yitwa Dro Martinez. Musheke Barcelona, umwana yazamuye yambaye 23. Barcelona duhanze Yamushyize amaso mu ikipe Rashford. yashyize mu ikipe ya mbere Ben. Uyu mwana amakipe azirwaza azanga kuza ngaho ndi. Dro Martinez. Dro ni umuntu mubi cyane. Hari undi arimo areza umwanya kuri gatatu twa Torrentes. Ni mubi cyane nawe. Barca, uyu mutoza ahubwo Barca yabigenje gute kugira ngo irebe ihitemo uyu muntu? Wagira ngo ni umuntu wahariye neza, birahura ibitekerezo, amazi yarayumva neza. Ikintu kirenze n'uburyo Kari mu abyaza bintu- umusaruro bari abana Kari no mu b'ikipe. bintu bya mbere ngo bari abantu b'i Barcelona barimo kumukundira cyane. Kandi izo ndeba sondage zirimo zikorwa mu mujyi wa Barcelona ngo z'abatoza baheruka nyuma ngo ya Pep Guardiola na Luis Enrique, umutoza uri gukundwa cyane n'uyu nguyu, kubera yuko nibo batoza ngo bagize bazanye ka kantu karamazi ko kunyuza ku itapi, bati: "Ubu rwose nyuma y'igenda rya Skyto undi mutoza turamubonye." Uyu muntu dore ngaka ka kantu ngaka, uyu ni mubi cyane, uyu azanabamara. Uyu Munyafilipine arabamara da. Dore ngura be yitwa Dro Fernandez. Ni Umunyafilipine ariko pe. Arizo ariko umubyeyi umwe ni uwa hano Fernandez Catalonia. byavuye. Oya, afite umubyeyi umwe wa Catalonia. Uwo muri Filipine yamurushije imbaraga. Reka nkubwize ukuri, uyu muhungu azi umupira Ni mw'abana. Umunyafilipine rwose. Azi umupira uyu muhungu. Nta gushidikanya. Azi umupira. Gushidikanya. Abantu bajya Ramazi izajya iri kuri ibintu bitabaho mu minsi iri imbere, kandi baraza kurekura Umunyamaroke narabakuze, arabazamutse. Hari Umunyamaroke nawe uzamuke mu ikipe ya mbere mu myaka 2 iri imbere. Laporte kandi ati rwose Witwa Adamu, ni mubi cyane. Abagenda. Adamu amese ntawazi muri Ramazi, abwira ko nayo itari irahanyura imeze nka Adamu. Aba none ahangaha batera amazi yanyuzemo Messi, ba Lamine Yamal, ariko uyu nguyu witwa Adamu ntabwo arabaho. Messi ntazi. Ntawe uzi umuntu witwa Adamu muri Ramazi ya Adamu. Ari hese? Ni akana gafite ungu gafite kagejeje 14, ariko ibintu kari gukina muri Ramazi hariya amakipe ari kwanga kuza. Ejo bundi Real Madrid ntiyakubitiwe se umuba kayikubise hat-trick konyine. Castilla. Kabari kayicenze yose kadasize n'umwe ku itapi, hanagura, ashyira hariya, pa pa pa. Martial Zizirwaza. yagiraga clause ya Ballon d'Or mu masezerano ya Man United. Zizirwaza bro, zizirwaza. Iyi kipe yitwa Barcelona cyangwa ngo zikorera amazi ya bakora abakinnyi kabisa, ntabwo bakora abakinnyi pe. Ugeze mu kirere nimugere uko umudereva gitoro. Iyo mfite ubwoba ko zitazaza, hari ikipe zanga Umugoboka. Fernandez nawe hano ntatangira, ariko ifite abakinnyi benshi igomba no kurekura, kuko anyway, bananyomoje amakuru ko umusore witwa Fermin Lopez atagurishwa. Ariko warekura umuntu nk'uriya? Noneho buriya ngo rero niyo muntu wa mbere ngo Tsinda muri Classico. Reka da, ngo upinga Real, ungaravuga ati iyo nta Arusha kipe Gavi. irimo. Gavi yaratuje, Gavi yaranakuze, asigaye abishyiramo politiki. Ntabwo abanyejo ndavuga ati nabonye baraguze neza, bafite ikipe nziza. Uwitwa Fermin Lopez ati ntishobora gukanagira, ati niza Camp Nou. Uwo muntu Laporte amukunda kubi, umuntu ufite speech. Muri Amerika mbere yuko bakina, mbere yuko shampiyona itangira umwaka wabanje, niwe watinyutse aravuga ati iyi ngiyi nzana arena retour izabirya. Bati wakana uratangiye kujajwa. Igeze kuyitsinda aragenda yigana Bellingham gutya. Muri Amerika, muri match ya prison kigeze kuba ntuza batsinda, Paul Victor atsinda igitego, abatsinda icya kabiri, karavuze kati iyi ngiyi ati si muri Amerika tuyitsindiye, muri shampiyona izaza home and away izajya yirwaza. Bati wakana utangiye kuvuga ubugambo bwinshi, kayikubise home and away igitego, sinibuka umubare.